Yewe buretse kugenda ubanze wumva aka kantu. Waba wari uzi impamvu showbiz nyarwanda iri kugenda ihindura isura? Iri kugenda iba mbi kurushaho. Waba wari uzi impamvu? Impamvu nta yindi, ni ishyari ryasaritse imitima y'abantu benshi cyane. Ngaho ndebera intambara z'urudaca, aba YouTubers benshi bari kugenda bahangana bateranamo. Ngaho reba Yago, reba Jihadi, urebe Bruce Melody, harimo harabamo intambara ikomeye cyane. Nyabuna ribu nidatangira, muzashiduka abantu bafatanye mu mashati. Buri umwe arashaka kwikubira, ntawe ushaka gusangira n'undi. Ariko nyamara igikwiriye nuko showbiz nyarwanda yabaye igira nziza cyane kurushaho. Bareke showbiz nyarwanda ibe nziza, bareke showbiz ibe showbiz itarimo intambara, bareke ibe showbiz itarimo amakimbirane, bareke ibe showbiz ihamiriza neza kandi ikurikiza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda. Showbiz muri iyi minsi barimo barayigira intambara, showbiz muri iyi minsi barimo barayigira aho gukinira, showbiz nyarwanda barimo barayikiniraho, barimo barayitukaniramo. Biragaragara ko abenshi bari kujya muri showbiz, abenshi bari gukora ibiganiro by'amashowbiz ndetse n'ama entertainments, aho kuvuga ibintu byubaka, ahubwo bari kuvuga ibintu bisenya. Bari gutuka bene wabo, bari gutuka bene se, bari gutuka aba YouTubers kugira ngo bikubire abantu benshi. None se ubundi kugira views nyinshi nuko umuntu ahimba inkuru z'ibinyoma gusa? Nuko umuntu ahimba inkuru zo guhanganisha abantu? Icyiza nuko bakora content nziza, pana content zitukana, content zihanganisha abantu. Izo content ntago zikwiriye muri iki gihugu cy'u Rwanda. YouTubers mugerageze showbiz nyarwanda muyigire nziza, yongere ibe nziza nko muri za 2008. Muri za 2008 showbiz nyarwanda yari nziza cyane, ariko muri iyi minsi showbiz barimo barayikiniramo. Mureke gukinira muri showbiz, please, mureke gukinira muri showbiz.